Atanaza kuzabyina igisirimba ugatambira Imana. Dawidi niwe wakoze igikorwa cyo kuramya Imana, gikora ku mutima w'Imana, Imana imuheza umurage. Amen. Ntituza tubyina igisirimba gusa ngo kubera abandi babyina. Niba ushaka kuzabyina igisirimba uri umusore ukarinda usaza, uzakora ibintu bibiri. Amen. Amen. Ni byinshi ariko ndavuga bibiri. Imana ihabwe icubahiro. Reka none umuyobozi wa gahunda numvishije ashoboye gusoma, nahaguruke nanone yihangana mu cyubahiro ciwe, dufashe kudusomera igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, igice ni icya mbere n'umurongo w'umunani. Byakozwe n'Intumwa, igice cya mbere n'umurongo w'umunani. Urasubira usimbe muri ico gitabo nyene c'Ibyakozwe n'Intumwa kabiri no ku 17. Dusome mu izina rya Yesu, igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, igice cya mbere, umurongo w'umunani. Ijambo ry'Imana riravuze ngo: "Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka na Dusome mu izina rya Yesu, pardon. "Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudeya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi." Dukomeze. Nushaka kurekera aho ngaho, subira dusomere nanone muri ico gitabo, igice cya kabiri n'umurongo wa 17. Igice cya kabiri n'umurongo wa 17. Dusome mu izina rya Yesu. Imana iravuga iti: Imana iravuga iti: "Uku niko bizaba mu minsi y'imperuka, Uku niko bizaba mu minsi y'imperuka, nzasuka umwuka wanje ku bantu bose, nzasuka umwuka wanje ku bantu bose, kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura, kandi abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura, n'abasore banyu bazerekwa, n'abasore banyu bazerekwa, n'abakambwe babarimo bazarota, n'abakambwe babarimo bazarota, ndetse n'abagaragu banje n'abaja babarimo iyo minsi, ndetse n'abagaragu banje n'abaja banje babarimo iyo minsi, Yego. nzabasukira umwuka wanje, Nzabasukaho umwuka wanje, bazahanura." bazahanura. 19. Rekeraho. Amen. Dusubiremo. Amen. Amen. Dusubiremo nta mwanya wo kugira ngo tubisobanure cyane, kandi uja kumva azayumva, uja kumva ijambo azayumva n'umwanya baba basoma. Subiramo. Dusubiremo, dutangire ku 17 nyine. Yego. Imana iravuga iti: Imana iravuga iti: "Uku niko bizaba mu minsi y'imperuka, Uku niko bizaba, uku niko bizagenda mu minsi y'imperuka, nzasuka umwuka wanje ku bantu bose, nzasuka umwuka wanje ku bantu bose, kandi abahungu n'abakobwa banyu kandi bazahanura, abahungu banyu cyane abasore." Subiramo aho ngaho. Kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura, Kandi abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura, n'abasore banyu bazerekwa, n'abasore banyu bazerekwa, n'abakambwe babarimo bazarota." N'abakambwe babarimo. Ese abakambwe ni abaki, mushumba? Ndagira ngo ni abantu bamaze gukura. Ako nyine, subiramo muri ako ngako. Subire muri ako. "Ndetse n'abakambwe banyu babarimo bazarota, N'abakambwe banyu babarimo, abantu bamaze gukura, abakecuru n'abasaza babarimo bazarota. Dukomeze. Yego. "Ndetse n'abagaragu banje n'abaja banje muri iyo minsi nzabasukaho umwuka wanje, Apana abasore gusa, apana abakobwa gusa, apana abamama cyangwa abakambwe, ndetse n'abaja banje. Haleluya. Haleluya. Komeza, papa. Bazahanura. Bazahanura. 19. "Nzashiraho amahano mu ijuru hejuru, Yego. shire n'ibimenyetso mu isi hasi, amaraso n'umuriro, Yego. no gucumba k'umwotsi. Izuba rizahinduka umwijima, n'ukwezi guhinduka amaraso, uwo munsi mukuru kandi utangaje w'Uwiteka ataraza." Amen. Dukomere ijambo ry'Imana amashyi. Haleluya. Turashimira Imana Ise w'Umwami wacu Yesu Kirisitu uduhaye uyu mugoroba mwiza, ihimbazwe. Hariho benshi batabonye uyu mwanya, bagwaye cyangwa bagwajije, hari abandi babuze ababo, hari ababyeyi babuze abana, hari abana babuze ababyeyi, hari ababuze inshuti n'abavandimwe, hari abandi barembeye mu bitaro uyu munsi. Nza nkunda kuvuga iryo jambo rivuga ngo abandi barembeye mu bitaro uyu munsi, kuko mbiziho byigeze kumbaho. Ariko ndashima Imana ko turi bazima, duhagaze n'ibirenge byacu, ubwenge bwacu buri ku gihe. Ndashima Imana yabikoze, ihabwa icubahiro. Iyo ugeze mu bitaro, iyo ugeze ahantu bafite ibibazo, niho uza umenya ineza y'Imana cyane yakugiriye kuri uwo munsi. Iyo wabona abandi baba bamusunika ku kagare, ukabona uwundi yahumekera muri mbomboni, niho uza umenya ubugari, niho uza ugaragaza urukundo cyane no kumenya agaciro Imana yaguhaye umwuka w'abazima kuwuhumeka. Semeni haleluya. Imana yatugiriye neza twebwe twese abangana gutya, uko turi benshi cyane, twebwe twaduhumeka umwuka utari uwo kugura, twebwe tutadutemberezwa mu tugare, twebwe bataturebera mu masozi atansife ngo barebe nimba tukiha duhumeka. Imana yadutijije iki gihe, ihabwa icubahiro, kuko abandi batabonye uyu mwanya ntabwo ari intege nkeya zabo, kandi ntabwo ari ukunanirwa, ntabwo ari ibyaha. Ariko twebwe Imana yagiriye neza ubuntu, tukaba tukiriho, tukiri bazima, tuzamurira Imana yacu icubahiro. Imana ihimbazwe. Ndashima kuba kandi nkandagije ibirenge byanje muri iri torero riherutsemwo kera, haciye iminsi, ariko ndashima Imana ko Imana yasubiye kumbonera umwanya, tukaba dusubiye kubonana. Imana ihabwa icubahiro. Ndashimira umukozi w'Imana, simpanamenya nimba ari we, ndagira ngo ni wowe twagumye kuvugana. Iyo wumvishije telefone kandi ukareba n'inimero, ukabona atari umuntu musanzwe muvugana, ukabona araguhamagaye afashe umwanya wo kugutekereza, jewe ku bwanje nza mbihesha agaciro gatangaje. Semeni haleluya. Iyo ntanafite n'ibindi n'uwundi n'iyindi mirimo ihuriranye n'uwo munsi twaganiriyeho, nza numva ko kubohoka ukumva mukabana n'abandi bantu, nza numva ari byo byiza cyane. Amen. By'ukuri ndashima Imana ko Imana izimpereza umutima wo kumva umuntu cyane. Twavuganye nyine bisanzwe, kandi by'ukuri nasanzwe muzi, ariko ntabwo twigeze tuvugana cyane. Ariko amaze kubimbwira, numvishije bikoze ku mutima wanje. Imana ihabwa icubahiro. Iyo abantu bagutekereje, wenda si we wenyine wabitekereje, ufite abandi muhagarariye, ndagira ngo urubyiruko, kandi mugakorana n'abashumba, kugira ngo ndabizi neza iyo mutekereje umuvugabutumwa uja mu itorero, administration y'ikanisa, ntabwo ndi umushumba, ariko kandi tuba tuyizi. Ndabizi neza koko muza muvugana n'umushumba, umushumba afite uburenganzira bwo kuvuga ngo uriya muntu ntibikunda. Turabizi, kandi abivuze ni uburenganzira bwiwe, kandi tugomba kubumwubahira ibyo ngibyo. Ariko ndashimira mwebwe mwantekereje, Imana ibaha umugisha. Subira gushimira kandi nanone umushumba mukuru w'iri torero. By'ukuri agaciro mukomeje kukampesha, mukabona ko ari ngombwa tugomba kubana namwe mu bavugabutumwa benshi bari hano mu gisagara, benshi kandi beza, kandi babizi, bazi kuvuga Imana, bazi kuvuga ijambo ry'Imana, bakaritamika abantu bakaryumva, barahari. Ariko kuba ijuru ry'Imana ryatwizeye, ikabona kuko ari ngombwa tugomba kuba akanwa k'Imana uyu munsi, ndabishimiye. Imana ihabwa icubahiro yabikoreye. Hari ijambo natahuye ubushize, icyizere. Abantu bangahe bakakwizera ngo muze muganire ijambo ry'Imana? Icyizere kirahenze cyane, n'aka gatuti karahenze cyane. N'iyi mikorofone kubona abantu bayiguhaye, umunsi bazayiguhereza uzayihesha agaciro, uzaheshe uyu mwanya agaciro, uzaheshe iyi mikorofone agaciro, uzaheshe n'aha kuri rutari wacu bageze bavuga ngo ni mazabawu kuri rutari, aha aheraho Imana. Ubonye barakwizeye ugakandagiza ibirenge aha ahitirwa izina ry'Imana, ugomba kubihesha agaciro, nawe ukihesha agaciro. Bibiri, ijambo ry'Imana zaravuga ngo tuza tugaragaza kwihesha agaciro nk'abakozi b'Imana. Imana yo mu ijuru ihabwa icubahiro iduhaye umugoroba, yakoze, naje ndabishimiye. Imana ishima kongera kandi kubabona mukiriho, mukiri bazima mwese. Imana ihabwa icubahiro. Iri torero nza ndigeramo nkabona hari utuntu twinshi twiza dutandukanye n'ahandi hantu. Twari ko tubiganiraho n'umushumba. Ndashima kuko mwamutera imbere, iterambere rigezweho mu matorero ya kino gihe. By'ukuri ndabashimiye, ndabashimiye kuko mufite iterambere mu itorero. Imana ibaha umugisha, Imana ibaha umugisha. Iri torero ntirigize iminsi, imyaka myinshi, ndagira ngo rivutse, ariko. Mumaze gutera intambwe gusumba ayandi makanisa yabayeho kera ku gaciro n'iryo yerekwa na vision mufite. Kubera agaciro k'umurimo w'Imana, Imana ibakomereza amaboko kandi Imana ibafashe muri ibyo byose. Imana ihabwe icubahiro cyane. Numvishije byankoze ku mutima. Amen. Ndanezerewe kubana namwe mwese muri uyu mwanya. Imana iduhaye umugoroba mwiza. Jewe sinza ntekereza ngo ikanisa riruzuye, cyangwa ngo abantu bitabye, cyangwa ngo abantu ntibitabye. Imana gusa yaguhaye umuntu umwe, ukabona umuntu aricaye hasi aguhesheje agaciro, akagutega amatwi, akaguhereza umwanya wiwe mukavugana, semeni haleluya. Apana kuvuga ngo abantu baje, ngo buzuye ikanisa. Kuza ikanisa abantu bakuzura, ariko kandi ntubumve icyo Imana ishaka. Nanone kurarutwa nuko mwoterana muri babiri cyangwa batatu, ariko mukagera ku ntego y'Imana yashatse ko tugomba kuyigeramo. Ndanezerewe kubana namwe. Uriya mukobwa ni uw'iwacu, twarataramanye i Buvira, ni umukozi w'Imana. Nimba aba hano muzamwegere, ni umwana mwiza, umwana mwiza kabisa, ukunda Imana kandi uzi utaramira Imana atitaye ku bintu bimukikije. Amen. Ndashima Imana ko abana twabanye bakomeje umurimo w'Imana. Tugiye kuganira amagambo y'Imana umwanya mutoya, ndavuga umwanya muto. Amen. Imana ishimwe kuko mwaramije Imana. Jewe mu materaniro nzaza kunezerwa ibindi, ariko nabanje gufata umwanya wo kuramya Imana. Muri nje mwaramije Imana neza, Imana ibaha umugisha. Kandi abantu nyine umunezero no kumva icyo Imana ishaka kuri twebwe ni muri wa mwanya wo kuramya Imana. Semeni haleluya. Imana ibagirire neza. Mwaramije Imana neza kandi mwakoze ku mutima wanje n'Imana mwawukozeho. Niyo mpamvu Imana iduhaye amateraniro meza. Tube muri uyu mwanya mwiza, twumva icyo Imana ishaka. Semeni haleluya. Iki cyumweru gishize, cyangwa kuno kwezi gushize, twatwizihiza Pentekoste, twatwizihiza Umwuka Wera Yesu Kirisitu yadusigiye. Abigishwa biwe ngo bagaza bamubwira ati: "Ese mwigisha, ko ari wowe tuzi, ko ari wowe twabanye, ko bagaragaje ibitangaza turi kumwe, ko bakoze imirimo turi kumwe, ukatwiyereka tukakubona, none ko watubwira ko ugiye kugenda udusigire, turasigarana iki? Uradusigira iki?" Arababwira ngo: "Nimuhumure, se azabasiga k'imfubyi." Semeni haleluya. Sizabasiga nk'imfubyi, ahubwo nzabasigira Umwuka Wera nk'umufasha. Iyi Pentekoste yangizeho uburemere cyane cyane, ariko imikutano y'ino iri mu kuba nk'igiheka. Sinzi ukuntu noneho mushumba musinzi nyine amakanisa agiye agira ubuyobozi bwayo butandukanye, ariko imikutano yiriye iwacu ga twebwe twamenyereye umukutano baguze utangira na gatatu cyangwa na kane na gatanu na n'iposho na niyinga, mugakunguta neza, mukumva Imana. Kazi haleluya, haleluya. Mukumva Imana, mugatuza, abakozi b'Imana bakava aha n'iyi n'iyi, bakaza bakavuga Pentekoste, bakavuga gupfa kwa Yesu, bakavuga kuvuka kwa Yesu, ukumva Imana. Ababyeyi bakagusingiriza Imana gutya ukayumva. Ariko twebwe dusigaye tugira gutya ngo kera amasaha aragiye, ngo kera amasaha aragiye. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rivuga ngo amahame aza yotuma twuzura Umwuka Wera w'Imana. Imana ihabwa icubahiro. Ushize twaganiriye imirimo y'Umwuka Wera. Iyo tumaze kuzura Umwuka Wera, imirimo y'Umwuka Wera yizi idufasha mu buzima, imirimo y'Umwuka Wera mu buzima bw'umukirisitu. Ariko ubu nyine turavuga amahame yotuma, amahame twohagararira bigatuma Umwuka Wera w'Imana utwuzura. Semeni amina we, semeni amina. Bibiliya yatubwiye hano mu Byakozwe n'Intumwa, Pawulo ngo yagaza yandika, ngo akabwira abantu, ngo akababwira ati: "Singenda mu bintu birebire cyane bwo gusobanura iki gitabo n'uwacanditse n'aho cyandika ibona intego yayo kubera umwanya, ariko ndavuga uwo mwanya gusa mutoya, amahame twohagarariraho tukuzura Umwuka Wera w'Imana." Semeni amina we. Pawulo ngo yagaza ababwira, ngo akababwira ati yayandika zino zandiko ziwe, ngo akabwira Abayuda, ngo akababwira ati: "Nyamara muza mubaho, ubuzima bwanyu burangwe no gushima Imana, ubuzima bwanyu burangwe no kwizera Imana." Ngo akababwira amakuru ya Yesu Kirisito, kuko ari we wapfuye akazuka, ari we wabambwe akatubambira, akadusingiriza agakiza. Amina. Ngiye muri aya magambo keraga mba ngiye gukurira ibindi, ariko reka ngaruke. Imana ihabwe icubahiro. Bibiliya yatubwiye ngo Umwuka Wera w'Imana, imirimo y'Umwuka Wera w'Imana, iyo umaze kuzura Umwuka Wera w'Imana, Umwuka Wera w'Imana ngo agira imirimo itandukanye. Ijambo rya mbere ngo umwuka, iyo twamaze kuzura Umwuka Wera w'Imana, ngo aza twemeza intege nkeya zacu. Ugakora icyaha, Umwuka akakubwira ngo wakoshe, wakoshe. Nicyo gituma Bibiri, ijambo ry'Imana zaratubwira ngo Imana ngo yageze ibwira Dawidi, ngo akamubwira ngo: "Dawidi we, mu bantu bose narebye, Dawidi ngo niwe muntu wa mbere wakoze igikorwa cyo kuramya Imana," ngo akaza abwira Imana ati: "Imana, mu ntege nkeya zanje uze umenya ko ari wowe nisunze, uze umenya kuko hirya yawe nta yindi mana." Muri mukuririmba mukavuga ngo nta yindi mana ngo azigera ashira mu nzira yanjye. Ngo akabwira Imana, ngo akamubwira ati: "Uzaze mu gicuku nsinziriye, papa, uzaze mu gicuku cyanyu umusinziriye, uzaze untate ureba nsinziriye, ntamenya ngo nimba bwakeye cyangwa nimba bwenda guca. Uzaze utate ubugingo bwanje n'ibitekerezo byanje n'umutima wanje. Numara uzanyitegereze, uzanyitegereze, wongere kandi unyitegereze. Wowe wa Mana we, uzaze nk'umutatsi, uzaze utata ubugingo bwanje, amaze ngo uzarebe niba hari iyindi mana nigeze kwiringira atari wewe." Taze haleluya we, haleluya! Dawidi ngo yagaze akora icyaha, ngo ntarinde ngo bwire cyangwa ngo bavuge ijambo ry'Imana, ngo umutima we bagusa ukamuhamiriza, ngo ukamubwira ngo: "Dawidi we, nubwo ari ukumeze ariko wacumuye." Bakamuvuga ati: "Papa, wowe uzi umenya imigenderere yanje, ukamenya imyicarire yanje, ukamenya imibyukire yanje, ukamenya n'imihagurukire yanje, ukamenya n'imivugire yanje. Ni haha no kwihisha wewe? No kwihisha hehe?" Bibiri, ijambo ry'Imana rizavuga ngo aba nubwo wotumbagira, ah, haleluya we! Haleluya! Aba nubwo woza mu kirere ugatumbagira, ngo aho ngaho naho Imana izahagusanga. Ha! Hey! Ngo akabwira Imana ngo: "Uzatata wowe, uzaza mu rukerera unyitegereze. Wowe niwe uzi kwitegereza kurusha abantu, wowe niwe uzi kwitegereza kurusha ababyeyi, wowe niwe uzi kwitegereza kurusha abo tuvukana. Uzaza unyitegereza, uzareba niba hari iyindi mana niringiye." Aravuga ngo: "Mu byago no mu makuba nzakomeza nkwiringire, wa Mana we, nzakomeza nkwiringire." Dawidi yakora amakosa, yagaragaza intege nke ziwe, ngo akaba uwa mbere akabwira Imana ati: "Imana, wabimenye, wamenye iyo niriwe." Bibiri, ijambo ry'Imana zaratubwira ngo Yobu ngo bwagaze abwira, ngo agatanga igitambo, ngo akavuga ngo: "Ma, aho abana baje biriwe baba bacumuye, aho umugore waje yiriwe yoba yacumuye, aho abakobwa baje biriwe baba bacumuye, aho abahungu baje biriwe baba bacumuye." Ngo agatanga igitambo ngo cyo kwaka Imana imbabazi. Haleluya! Hey! Imana ngo iramwisagaraza, yisagaraza Dawidi, ngo iramubwira ngo: "Dawidi we, Dawidi we, ni wowe umutima ufite umutima umeze nk'uko njyewe nshaka Imana." Kubera yagiraga ubwenge bwo guca bugufi, ubwenge bwo kwitahura, akamenya igihe yakoze amakosa. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya! Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Mwuka Wera ngo aza twemeza iby'intege nke zacu. Ijambo rya kabiri, Mwuka Wera ngo aza adufasha mu makuba yacu no mu magogo. Iyo twagize intambara, Umwuka Wera w'Imana ngo azaze akadufasha, akadushigikira. Iyo twadusenga, ngo Umwuka akaza akadutetera. Sande. Umwuka Wera ngo aza adutetera, akaduse. Ni ukuvuga ngo tuza tugera ahantu dusenga twenyine, ariko ngo Umwuka wonyine nawe ngo ukagera mu rwego ngo rufata amayitaje akadusengera. Umwuka Wera ngo akadusengera, akadutetera, akabwira Imana ngo: "Abangaba papa, aba ni abadata." Umwuka Wera w'Imana ngo aza adusengera, ngo akavuga ngo numva uyu mugabo uko yari agiye kuvuga siko yari ashatse kuvuga. Ngo Umwuka Wera w'Imana ngo akazamura ibyo twananiwe guhesha agaciro imbere y'Imana, akabisingiriza Imana. Haleluya! Akavuga ngo: "Bene data, nubwo babasenga ariko ntibasenze neza uko bashaka, ariko Mwuka we." Sande Yesu! Curanga papa. Sande. Sandi Yesu we, sandi Kristo. Sandi. Umushumba yatanze anyibutsa umuntu. Hari umuntu wanyibukije mushu, ntabwo nta kibazo tuzabasanga. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro we. Shimwe Yesu. Ntange haleluya nanone. Hey! Haleluya! Ah, sandi Yesu. Turavuze ngo turavuga amahame twohagararaho, twogenderaho kugira ngo twuzure Umwuka Wera w'Imana. Bibiliya yavuze ngo umuhanuzi Yoheli ngo yarahanuwe, aravuga ngo mu gihe cy'imperuka ngo zasuka umwuka wanje ngo ku bakobwa banyu n'abahungu banyu, ngo bazahanura, ngo n'abasore banyu ngo bazerekwe, ngo n'abakambwe banyu ngo bazaharota. Imbaraga turimo gukoresha zo kuremya Imana, imbaraga turimo kwihutisha zo gukora zo kubyina igisirimu, sinzi ko irimo gutuma nizo turimo gukoresha zo gutuma twerekwa cyangwa ngo duhanure. Simbizi, simbizi. Nimba ushaka naza kuzabyina igisirimba ugatambira Imana, Dawidi niwe wakoze igikorwa cyo kuramya Imana, gikora ku mutima w'Imana, Imana imuheza umurage. Amen. Ntituzatubyina igisirimba gusa ngo kubera abandi babyina. Niba ushaka kuzabyina igisirimba uri umusore ukarinda usaza, uzakora ibintu bibiri. Amen. Amen. Ni byinshi ariko ndavuga bibiri. Niba uzashaka kuzagera mu rwego rwo kubyinira Imana, ukabyinira igisirimba, ugatambira Imana mu ndirimbo zo kuramya Imana, ijambo rya mbere uzabe mu mbaraga zo gusenga. Amen. Hey! Imbaraga zo gusenga. Ijambo rya kabiri, uzashyira ubuzima bwawe gusoma ijambo ry'Imana, uzatoza ubuzima bwawe kumva ijambo ry'Imana, uzatoza ubuzima bwawe kumva impumeko y'Imana, uzatoza ubuzima bwawe gusoma ijambo. Nuzaza uba mu mbaraga zo gusenga, Hallelujah. ukabana mu mbaraga zo gusoma ijambo ry'Imana, uzaza ubyina igisirimba gutya, ibitangaza byamabiba. Amen. Bana gusa kuzoza tubyina igisirimba bukira bugashya ntajwe, kubera ukuntu twatinze gusa mu bisirimba, tutasenze cyane, tutanasomye n'ijambo ry'Imana. Cyo gituma turi mu kubyina igisirimba bugacya bukira, nta murwayi bukira, nta kimuga cyohaguruka. Bene uko nuko abantu benshi bafatiwe mu gisirimba gusa, bananirwa gushinga imizi, bananirwa gushyira ubuzima bwabo ku gicaniro cyo kumva Imana. Uzuza mu rwego rwo kubyina igisirimba, warabashije gutahura Imana uriya iriya Cyane. iriya mu rwihisho, iriya mu rwihisho, Imana ikabaza ikakwigisha. Amen. Amen. Ukabona kuza ukabyina igisirimba, ariko kirimo gutuma tubyina igisirimba, ariko ab'isi bakaducisha mu ijisho, ni uko tutabashije kwitoza kumva Imana iriya mu ibanga. Ariko uzi iyo ugize nk'akangahe mu mafunguro iriya wenyine wihishe, uza usaruka gutya mu materaniro gutya, batamba, batamba gusa, batamba, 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 Imana ikavuga. Tazi haleluya. Haleluya, haleluya, hey! Amajyambere ngo ni ukwizera Imana. Bibiri, ijambo ry'Imana riratubwira ngo kwizera ngo ni ukumenya rwose ngo udashidikanya. Amen. Amen. Kwizera ni ukumenya rwose udashidikanya. Kwizera ni ukwizera nyine. Hey! Kwizera kwacu kugomba kuranga ibyo turebesha amaso bigaragara. Amen. Amen. Kwizera kwacu kw'abasore ba none kugomba kurenga urwego rw'ibintu bifatika gutya bigaragara. Amen. Atukuzwe Yesu. Ijambo rya kabiri, ugomba kwizera Yesu nk'Umwami n'Umukiza w'ubugingo bwawe, ukamwizera nka Yesu Kirisitu wabambwe, akazuka, agatanga ubuzima bwe kubera twe. Ni ukuvuga ngo ubuzima dufite uyu munsi ni ukubera Yesu yatsinze urupfu na kuzimu. Cyane, haleluya. Amena we. Cyane. Semeni amena we. Amen. Kubanza kwizera Yesu. Sandi Yesu. Ijambo ry'Imana rivuga ngo umukirisitu yabaye mu buzima, atanga urugendo rwo kuja ku musaraba, ngo ashike ku musaraba ngo arawutumbira, tumbira Yesu wenyine. Niwe gisubizo, tumbira Yesu wenyine, niwe gisubizo. Haleluya, haleluya. Ni ukubanza tukizera Imana, kwizera Imana, tukizera na Yesu Kirisitu wabambwe, ngo tukizera n'uwamutumye. Sandi. Amina we. Haleluya. Ugomba kuba mu buzima bwacu, ugomba kuba ihame. Kwizera Imana no kwizera Yesu Kirisitu wabambwe ni ihame. Iyo wizeye umuntu, uza wirinda no kumuhemukira, biza biza nyine gusa utabiteguje. Ariko ihame tugomba kurigira ihame, turyamye, tubyutse, tubabaye kandi twishimye, twambaye cyangwa tutambaye, twariye cyangwa tutariye, mushu twatutswe cyangwa tutatutswe, twafushije abo dukunda cyangwa tutafushije, tugomba kugira ihame ryo kwizera Imana. Tazi haleluya we. Haleluya. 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 Amen. Amen. Kwizera Imana. Ihame rya gatatu, ngo tugomba kugira ihame ryo kwizera icyo Imana yatuvuzeho, kuko byanga bikunda Imana ni umugabo utameze nk'uw'ab'isi. Abantu baza bakubwira ntibashitse, abantu bakakubwira ntibishike, ariko ngo tugomba kwizera icyo Imana yatuvuzeho, ukizera kuko icyo Imana yakubwiye kizasohora. Bibiliya yatubwiye ngo Yesu ngo yaravuze ngo mu gihe cy'imperuka ngo zasuka umwuka wanje. Amen. Amen. Avuze ngo ubu nyine ndawusutse. Yavuze ngo mu gihe cy'imperuka ngo zasuka umwuka wanje. Muhanuzi Yohana niwe wabihanuye, aravuga ngo mu gihe cy'imperuka, papa, abasore cyane, Amen. mu gihe cy'imperuka, ni isezerano Imana yabivuze, mu gihe cy'imperuka nzasuka umwuka wanje, abahungu banyu n'abakobwa banyu ngo bazorekwa. Amen. Ngo bazerekwa. Bazerekwa, ngo kandi abahungu banyu ngo bazahanura, ngo n'abakambwe ba mukecuru n'abapapa ngo bazorota. Azorota kabisa. Noneho icyo ndimo kwibaza ni mu kuvuga ngo se ni ukuri umwuka wera waraje, twakiriye izo mbaraga, twakiriye izo mpano? Ase abasore bacu b'iki gihe, bashumba, abasore bacu b'iki gihe, abakobwa bacu n'abahungu bacu, ese uko bari mu guhanura, umwuka wera w'Imana waraje, bari mu guhanura, n'ibyo bahanuye muri mu kubigenzura nk'abashumba, mukabona neza kuko Imana yavuze? Ni mu kwibaza ngo se abakambwe baturimo, abakecuru n'abasaza baturimo. Ukuri. Kuri. Cyane. Bibiliya yatubwiye ngo icyakora ngo azasuka umwuka waje ku bantu bose. Ku bantu bose. Imana ntizirobanura ku butoni. Ni ukuri kw'Imana, Imana ntizirobanura ku butoni. Cyane. Yavuze ngo zasuka umwuka waje ku bantu bose, kandi Pentekoste ntitwaba tuyizihiza uyu munsi, tuza tuyibuka, tuza duhora mu buzima bwo kwizihiza kuvuka kwa Yesu Kirisito no gupfa kwiwe. Cyane. Duhora mu buzima bwo kwizihiza igihe twakiriwe umwuka wera nk'umufasha, Cyane. mwuka wera nk'inkomezi, mwuka wera nk'ihumura, mwuka wera nk'umufasha, Cyane. mwuka wera Hallelujah. nk'umuyobozi, umwuka wera ngo Sandi naza, Yesu we. ngo azatwemaza kuko Hallelujah. turi abanyantege nkeya. Umwuka wera ngo naza, ngo azaduhindura abagabo nyabagabo, apana abagabo gusa, ngo azaduhindura abagabo nyabagabo, ngo bakumpamya. Kiza kukubwira ko umwuka wera w'Imana ukurimo uza uhamya Yesu Kirisito wabambwe. Umwuka wera ukurimo ngo aza kumara ubwoba. Uza utuma ushira amanga, Cyane. ukamamaza ubwami bw'Imana. Hallelujah. Pawulo yaravuze ngo nta kindi twasigarijwe, nta kindi intwari z'Imana ziri mu kugenda tugasigara, ngo ni ukugira ngo nabo aho basigaye badatunganije, ngo natwe tuhatunganye. Kandi nta kindi Imana yaturemeye, ngo ni ukugira ngo twamamaze ubwami bw'Imana mu isi. Ahimbazwe Yesu. Hey! Ibindi ni ibisanzwe, ni ukuri, ibindi ni ibisanzwe. Gukorera imiryango yacu nta mategeko abihana, ni byiza pe, ariko ngo ikigize ico kimaze gikuru Imana yaturemeye hano mu isi ni ukuyihimbaza, ni ukuyiramya, ngo ni ukwagura ubwami bw'Imana mu isi aho intumwa zitageze. Ni wajibu wako, ni wajibu wako kwamamaza ubutumwa bw'Imana. Imana ihimbazwe we. Hallelujah. Ihame rya gatatu, amen. Amen. Ihame rya gatatu twasomye muri Bibiliya yavuze ngo nuko ngo bose bari hamwe ngo mu mwanya umwe, Cyane. kandi ngo bose bari hamwe, Sandi Yesu. ngo bahujije umutima. Semeni amina we. Atukuzwe Yesu. Hama rikurikira riravuga ngo ni ukuba mu mwanya umwe. Mu mwanya umwe. Mu mwanya umwe, kandi ngo duhujije umutima. Cyane. Amen. Amen. Nicyo cyatumye intumwa zakira umwuka wera w'Imana, ngo bose bari hamwe, ngo kandi mu mwanya umwe, ngo kandi bahujije umutima. Ni ukuvuga ngo aya mahame, mu mwanya umwe, kandi turi hamwe, kandi duhujije umutima, ngo nicyo gituma intumwa ngo zakiriye umwuka wera w'Imana bahagaze kuri aya mahame, ngo bizeye Yesu, ngo bizera n'icyo yababwiye kuko kizasohora. Cyane. Ikindi ngo bakurikijeho ngo ni uko bari hamwe, kandi ngo mu mwanya umwe, ngo kandi bahujije umutima. Mutima. Ni ukuvuga ngo kuba mu buzima duhujije umutima birakureba naje bikandeba. Ni ukuri, umwuka ntiwoze ngo dusange turi mu bice, ngo numara umwuka uze. Oya. Oya. Ukuri. Oya, ngo ndarangije. Ihame rizatuma twuzura umwuka wera w'Imana ni uko tuzaba turi hamwe, Cyane. duhujije umutima, duhujije umugambi, duhujije ibitekerezo, ngo kandi duhujije umutima. Apana abangaba, uzi ko abantu, si uko abantu nabo biremye ibice mu buzima bw'umwuka, bakaba bavuga ngo abangaba ni abanaka, ngo abangaba ni abanaka. Ariko Bibiri, ijambo ry'Imana ryavuze ngo umwuka wera w'Imana ngo yaramanutse, ngo yabasaze, ngo bose bari hamwe, kandi ngo mu mwanya umwe, kandi ngo bahujije umutima. Nta macakubiri intumwa zagiraga, nta macakubiri intumwa zagiraga. Ni ukuri, nta macakubiri. Kandi aho amacakubiri ari, nta mwuka wera w'Imana woharangwa, nta mwuka wera w'Imana woza mu bice, nta mwuka wera w'Imana woza imitima itatana. Cyane. Ariko yaravuze ngo mu mwanya umwe, ngo bose bari hamwe, ngo bahujije umutima, ngo kandi mu gihe kimwe ibitekerezo, mwuka wera aramanuka. Ni ukuvuga ngo ihame ryo kuba bamwe. Byo guhuza umutima, tukareka ibice. Abantu barimo gusanga abayumba b'iri torero ry'Irembo ry'Amahoro, ugasanga barimo nk'ibice nka bitatu, kandi ari abayumba b'ikanisa, cyangwa abashumba ugasanga barimo ibice nka bingahe, cyangwa abaririmbyi ugasanga harimo ibice nka bingahe, cyangwa abakina mama, abayobozi b'abamama, ugasanga barimo nk'ibice nka bingahe. None se Umwuka azakora imirimo ryari? Umwuka azahumuriza itorero ryari? Umwuka azaba inkomezi ryari? Umwuka azatuvugisha ryari? Umwuka azagura impano zacu ziri muri twebwe ryari? Twatwirema ibice. Bibiliya yavuze ngo Umwuka Wera nabamanukira, ngo muzaba abagabo ngo bakumpamya i Yudaya n'i Samariya, ngo kugeza ku mpera y'isi. Ni ukuvuga ngo tuzaba abagabo nyabagabo, tuzatamba igisirimba cyiza. Amen. Tuzaba abakozi b'Imana nyakuri. Atukuzwe ariko Yesu. twuzuye Umwuka Wera w'Imana. Cyane. Tutiremye ibice. Umwuka Wera w'Imana natwuzura azaduhindura abagabo nyabagabo. Cyane. Azatwongerera ubwenge, azaduha inkomezi, azatwigisha, azaduha imbaraga zo gutsinda Satani, zo gutsinda uyu mubiri. Utekereze mwebwe mukiri abasore, ngo uwo mubiri wanyu wonyine ni intambara, uwo mubiri ni intambara. Ubusore bwanyu bwonyine, utamenye guhanga Imana amaso, ngo ubusore bwanyu bwonyine ni intambara, umubiri wanyu ni intambara. Ariko nitwizura Umwuka Wera w'Imana, ngo uzaduha gutsinda. Umwuka Wera w'Imana azadutsindanishiriza. Hey! Umwuka Wera w'Imana azadutsindanishiriza. Amen. Azaturinda icyaha, azaturinda kunanirwa, azaturinda icyaha. Umwuka Wera w'Imana akakuyobora, akakubwira ngo ugenda gutya, vuga gutya, icara gutya. Ubuzima bwawe bugomba kugira amahame aho uhagarariye, kugira ngo wuzure Umwuka Wera w'Imana. Ijambo ry'Imana rituganze. Amen.